Ikibazo gikomeye burya si amasezerano, si ugushyira umukono ku masezerano. Ikibazo ni ubushake bwa politiki, nibwo bwabuze. Mwumvise neza ejo bundi Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ajya gusinya amasezerano ya Washington ku itariki ya 4 Ukuboza umwaka ushize, na nyuma yaho umujyi wa Uvira ugafatwa, amagambo yavuzwe kuvuga ngo ni kutubahirizwa k'u Rwanda na AFC 23 kw'aya masezerano. Ariko icyo birengagiza Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yavugaga ejo ni ukuri kwabyo uko byagenze. Dusinya amasezerano y'amahoro, hari peace agreement yasinywe ku itariki ya 27 Kamena. Ayo masezerano yasinyiwe i Washington kuri State Department, ndetse na Perezida Trump yadutumira tujya kuri White House kugira ngo duhagarike aya makimbirane, noneho amahoro ahinde mu karere. Ndetse ntabwo nabonye hari n'abihaye Imana, twaranabisengeye. Pastor Paula White yadufashe ibiganza, turahumiriza, turasenga, dusengera amahoro mu karere. Ndetse na mugenzi wanjye Kayikwamba Tereza, rwose twari twakundanye icyo gihe, dufatanya agatoki ku kandi. Ariko ibyabaye nyuma mwarabibonye. Ibyabaye nyuma ni ibitero bya buri munsi byibasira, ibitero by'indege na za drone byibasira umutwe wa AFC 23 binyuranyije n'amasezerano yari yashyizweho umukono. Ni ugukoresha abacanshuro. Mwabonye abacanshuro bo muri Rumaniya banyuze hano bihuta, quickly quickly, hanyuma bo basimbuzwe n'abandi bacanshuro bo mu bihugu bitandukanye harimo Colombia. Hari no gukoresha ingabo z'abaturanyi b'impanga kugira ngo bajya muri Congo mu gufatanya na guverinoma ya Congo kwibasira Abanyamurenge, babashyiraho blocus aho bababuza gutambuka ngo bajye ku masoko. Ibyo byose ntitwahemye kubibwira umuryango mpuzamahanga wa wundi Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yavugaga. Ntitwahemye kubibwira abahuza, tubabwira ko amasezerano y'amahoro, amasezerano y'agahenge ari amasezerano areba impande ebyiri, ko atareba uruhande rumwe. Rero n'ayo masezerano yashyizweho umukono ku itariki ya 4 Ukuboza yabaye intambara ihari, ibyo bisasu birimo biraswa, ku buryo uwishe amasezerano, utarayubahirije, ni uwagiye muri ibyo bisasu gutera ibyo bisasu anyuranyije n'amasezerano twashyizeho umukono i Washington. Ibinyamakuru, imbuga nkoranyambaga, harimo navuga manipulation nyinshi, harimo kutavugisha ukuri, abantu bakigiza nkana, cyane cyane abanyamahanga, harimo n'abapartners bacu, ntibavugishe ukuri kandi ibibazo tuzi uko biteye. Nk'intambara imaze imyaka 4, 4 n'igice, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yababwiye ejo aho uko yatangiye, ko itaturutse mu Rwanda. Ariko nubwo itangiye, igihe itangiriye, hari imiryango y'akarere yashatse gukemura ikibazo. Mwumvise ibiganiro bya Nairobi. Ibyo biganiro bya Nairobi byari bigamije gukemura ikibazo hagati y'Abanyekongo, kugira ngo habe ibiganiro hagati ya guverinoma n'imitwe y'Abanyekongo. Ariko uko byagenze ni uko Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo niwe wabirangije, wabisenye, kubera ko ibiganiro bya politiki byarimo bibera Nairobi yarabihagaritse, yirukana umutwe wa AFC 23, awirukana mu biganiro, atanagishije inama bagenzi be bo muri East African Community, aribo banashyizeho ibyo biganiro. Usibye n'ibyo, uwo muryango wa East African Community wari warashyizeho n'ingabo zo kubungabunga umutekano, hariho n'agahenge kubahirizwa, kugeza n'aho uyu mutwe wa AFC 23 muri 2023 wari waratanze uduce twinshi tugera kuri 80% tw'aho wari warigaruriye. Ariko nabwo. Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo afata icyemezo we wenyine, nta wundi agishije inama, cyo kwirukana uwo mutwe wa East African Regional Force, ajya guhamagaza umutwe wa SADC. Ubwo rero ibiganiro bya Nairobi biba birarangiye. Hari n'ibindi biganiro bya Rwanda. Ibiganiro bya Rwanda ni ibiganiro byo gukemura bya bibazo Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yavugaga ejo, ibibazo bijyanye n'umutekano w'u Rwanda, cyane cyane umutwe w'abajenosideri wa FDLR umaze imyaka irenga 30 iburasirazuba bwa Kongo, ushyigikiwe, winjijwe no mu ngabo. Ibyo biganiro byabaye mu mwaka wa 2024. Ibintu byinshi, hafi ya byose, byumvikanwaho keretse ingingo imwe gusa, kandi guverinoma ya Kongo yari yemeye mbere, yisubiraho, ivuga ko noneho idashaka kuganira n'umutwe wa AFC 23. Nuko ibiganiro bya Rwanda byarangiye. Abavuga yuko ngo byarangiye kubera ko u Rwanda rutitabiriye sommet yagombaga kuba ku itariki ya 15 Ukuboza 2024, ntabwo idabigiza nkana cyangwa ntabwo babyumvise, kuko ibiganiro byarangiye kubera ko nta masezerano yari ari gusinya, kubera ko guverinoma ya Kongo yari yanangiye. Hanyuma rero, nyuma y'ifatwa rya Goma, ifatwa rya Bukavu, Abanyafurika nanone bishyira hamwe, umuryango wa EAC n'umuryango wa SADC, haba inama i Dar es Salaam kugira ngo turebe uko ikibazo twagikemura.